Akira. Urabazwa wa kigabo. Amagara izana hano. Kawe yo. Shyiramo hano. Kawe. Shyiramo hano, shyiramo hano. Ako nanjye ntabwo nari kubyihangana. Akira mama. Kigabo, iruka. Ntabwo nshaka kwirukanka, ni ukuri kw'Imana, ni ukuri ntabwo nshaka Uteka kwirukanka. Ugeze he? Umva, noneho babizanyemo ubuyobozi. Sawa, turi mu rugo. Umva wa kigabo, nagukande sha, bigabo nk'ibi. Arazanzamutse, arazanzamutse, arazanzamutse. Ibigabo nk'ibi gikubita abagore babo. Njyewe ni ukuri ntabwo nari ngambiriye kumusunika. Ushaka kwiruka? Ntabwo nshaka kwirukanka, ni ukuri. Icara hasi rero. Dore narambije, narambije, ni ukuri kw'Imana ntabwo nshaka kwirukanka, ariko mwareka nkavugana n'umugore wawe. Wagize gutya. Ushaka kuvugana n'umugore wawe, uri kumwihakana aka kanya, aka kanya. Ukuri Uhamagara. kw'Imana, Uri kumwihakana, uri kumwihakana. Reka mvugane n'umugore. Uravugana iki nawe? Mumbabarire mvugane n'umugore wanjye. Iki? Reka twemere. Sawa, umva. Ariko njyewe bino bintu nubwo mubyemeye, ntabwo Chéri mbyemeye. wanjye. Ntabwo njye byemera, tugomba guhamagara umuyobozi. Dukurikije ibyabaye, ushaka ukorere iki rwose kugira ngo twongere twumve? Urabona ibibazo byacu bigezemo ubuyobozi, none se ubwo uragira ngo twiteze ubuyobozi? Ntabwo ari ngombwa kwiteza ubuyobozi. Erega hari ukuntu twabihasunga, chéri wanjye. Chéri, mukorere Guhamagara iki? abaturage. Ndashaka gukosora. Ushaka ikosora? Ikosora urashaka? Ije ikosora, ikosora, dore. Umva mata. Wa kigabo. Reba. Reba inyuma y'akabati hamwe nyambika inkweto, ari n'agasume k'umuhondo. Urumva? Munsi harimo agacupa, ukanzanira uruganda. Ikosora, unameze gutya twese ceceka se. Wa mugabo, murebe ukuntu uri umuntu w'umugabo w'umusazi, uri umuntu utekereza uzwiga amafaranga. Madame. Uri kujya gufata umugore umeze gutya ukamuterayo stress. Ntabwo nari Munsi wawe n'akajya. Ntabwo nari nabigambiriye, ni Umva ukuri kw'Imana. nkubwire. Mumbabarire, ntabwo nari nabigambiriye. Ikosora ni ikintu cy'ingirakamaro mu nzu y'umugabo, mbese gikiriya. Ndabizi. Reba umugore wawe ukuntu arenze amahera, uretse umutera stress iri hejuru. Ibi ni biki? Ibi ni biki? Ntabwo tugomba kubyanganira gute? Tumikosora iwawe gute? Hamagara ahubwo mama. Gute? Wawe, mudamu. Gute? Wanza ari Uretse abategereyo, umva. Mwegamishe neza, mwegamishe neza, ngumisha hamwe umutwe. Chéri wanjye, ni ukuri humura, niba ari ikosora ushaka. Ikosora imivura icyo umeze gutya. Ikosora hano. Arakaza akabonye, umva. Kimeze neza. Ariko nubwo nzanye ikosora, ntabwo yemerewe kunyobwa n'umugore utwite. Bakihumuriza. Ntashaka kuyihumuriza gusa, nawe arabizi ko nta mugore utwite umwe ikosora. Iyi si ikosora. Wabibonye? Nabibonye. Reka turebe, reka. Ntabwo ikosora izongera kubura mu rugo iwanjye, nabibonye niyo. N'undi munsi ntiyasiyaziwe n'umunsi n'umwe wo kujya kubura ibintu ukuntu rwari rurangiye. Mbese ubu nicyo kibazo ubu mwari mufite? Urumva umeze neza? Siko burya ikosora ari umuti. Nabonaga nazi. Ikosora ni umuti. Ikosora, burya ikosora ni special, you have to test. Nanjye sinzongera kubura ikosora mu rugo iwanjye. Niko gatuma Kuko iyo itahaba, umugore wanjye ntabwo aba azanzamutse. Wa mugabo, uri umugabo rwose, uri umugabo pe. Umva. Niba wamenya- Aka kantu gatuma urugo rwanjye rumera neza. Bituma umudamu noneho, reba noneho arasanzamutse. Uko yari itumye umwana wanjye apfa. None arasanzamutse, ubu yanigenza se bigakora. Kage ni kishoboka. Wa Umugore wanjye hano.